Kurwana nanjye ni noneho ni inkoni, nizo zije kurwana nanjye. Ndahamagara umugabo w'igihangange, mukanyohereza abana. Imana ntabwo ikora nk'abantu. Haleluya, haleluya! Amen. Hanyuma ngo arangije aravuga ati: "Sha, reka mbe mbasuzuguye. Imana yanyu ndayisuzuguye, nta gaciro, n'ingabo zanyu n'umwami wanyu ndabasuzuguye, nta gaciro, nta n'icyo muvuze." N'uyu musirikare ngo: "Sha, we banguka, banguka, kurangije ibisiga rwose, wewe ntarwana nawe, ndarwana nawe se." Inyoni irarwana n'igisiga. Haleluya, haleluya! Akabona akana karimo karamusanga kandi kamusatira, aravuga ati: "Rero nanjye reka ndakubwire, weho unteranye uducumu n'agacumu, ariko jyeweho nkuteye mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isirayeli wasuzuguye. Uyu munsi ndakugaburira ibisiga byo mu kirere." Ngo agiye kubona, abona akana gakoze hano, abona gafashe umugozi, ashyizemo ibi, arazamura kasike. Ibintu uriya mwana arimo ni ibiki? Ni ibiki? No ni ibiki? Ni ibiki arimo arazamura? Ngo azamuye, Imana umwuka waramubwira, aramubwira ati: "Rekura sha, rekura umuhumetso." Haleluya, haleluya! Umwuka waramubwira ati: "Rekura ibuye, narihinduye, rihaye imbaraga zidasanzwe, rekura." Arazunguza, ararekura. Uko yakarekuye rero ihuza nuko igihangange cyazamuye kasike ngo kirebe neza, ibuye rirakubita umutwe wose, rirapfumuka, abona igihangange cyane. Amen, haleluya, haleluya! Nari mbabwiye ngo iyo Imana izagukoresha ibintu bidasanzwe, ukeneye imbaraga z'Umwuka Wera. Amen, haleluya, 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 haleluya! Ukeneye imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo ukoreshwe ibintu bidasanzwe. Nutuze Umwuka Wera, uzakora ibiciriritse, ariko ntabwo uzakora ibiri mu rwego rwo hejuru. Turagendana. Nutambara imbaraga z'Imana, uzakora ibintu biciriritse, ntabwo uzaba umusitari. Turagendana? Ntabwo bazafata igitabo cy'abasitari ngo bakwandikemo, kuko nta mbaraga wigeze ugira. Ariko niba ushaka kuba umusitari mu by'Imana, uzura Umwuka Wera. Haleluya, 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 haleluya! Imana ishimwe kandi Imana yacu ntabwo icyubahiro. Reka dusenge. Hari ibintu bitatu nshaka kugira ngo tuvugeho gusoza. Umwuka Wera akora mu muntu. Amen. Mu mirimo y'Umwuka Wera, umurimo w'Umwuka Wera wa mbere, njyewe nize uwa mbere. Haleluya, haleluya! Urahishura, ugahishura, ahishura. Amen. Imana ishimwe cyane kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro. Icya kabiri, imirimo y'Umwuka Wera. Amen, haleluya, haleluya! Mu mirimo y'Umwuka Wera nyuma yo guhishura, amen, uradutsinda. Wari wabona umuntu watsinzwe, watsinzwe n'Umwuka Wera? Uzi ko yivuga akihera mu gitondo yisobanura imbere y'Imana, nta mushinja uruhare: "Imana, n'iki naragikoze rwose, mbabarira," akarira. Yabona akabona ntibihagije, agahita akavuga ati: "Imana, n'iki naragikoze," agapfukama. Hari n'ubwo abona gupfukama byaza akaryama kuko. Haleluya, haleluya! Wajya kubona ukabona umuntu ararize kandi ari umugabo. Haleluya, haleluya! Umurimo w'Umwuka Wera ubu yatangiye rero gukora. Amen. Ubu nashaka we n'akana gashinja ikosa yakoze, nakwemereye sinzi, ariko iyo Umwuka Wera yaje, umuntu ahagarara hano akavuga ati: "Jyeweho navukiye mu byaha, mama yamujyaniye mu byaha." Ushaka ukuri ko umutima, mu mutima hatagaragara, uhamenyesha ubwenge bwawe: "Mbabarira." Aratsinzwe rero. Haleluya, haleluya! Mwuka Wera yakoze. Amen. Cya gatatu. Umwuka Wera araturinda. Haleluya, haleluya! Araturinda. Uburinzi bw'Umwuka Wera bukaba kuri twe. Dukeneye imbaraga z'Umwuka Wera. Amen. Niba ushaka kurindwa n'Imana, ambara imbaraga.